ngira umugore ngirwa ngo mu muramukazi cyakoze ba muri afikazi baragura mfashe uriya muramukazi wanjye musange bamaze muhereka icyo ngiye kumukorera mana namusanze cyakoze nawe se mwiriwe mwiriwe neza ni karibu uzanira gatebe ngo mwandi kwicara ndi kwihota aho ngumva madamu Njenari wawo ndi nyinozi tibarizi ndakuba sivubaha ndakuba hape urabizi ariko na naho bigeze famiye yanyu wigeze noneho maze kubashyira hasi narabakarate kuko mute uzi uburyo nakubahaga uburyo ngukunda uburyo nkunda abana ba Eriki nose nagukoreye n'uburyo nkunda musaza wanjye niki nakoze wifata utubeshye Use umane na Eric umukina agapira umugabo mu maranye imyaka hafi ngahe ugenda ubyara abantu buzuza umurenge nurangiza uzuze wigira akana keza kuri Eric ako se koko mana na gucunga ikigo warumbwi ukuri hagurutse urahaguruka mu rugi wanyu uza hano ari ayo magambo uje kumbwira mute nawe umva ko agahenda nzanye urabizi uburyo nakubahaga koko nawe baze nyakora nawe nzagira gahinda ka musaza wawe antera ngira ibibazo by'abantu bose mpora nawo mu muhanda nawe ubwawe ninzeraga ugiye kujya uko kurukuze kumbwira amagambo bari abana bose bari hariya birirwa bavuga ngo nabamute sinabanda umurenge umutukudu wose noneho mutese ngiye kubyara ngiye nyine none se bari abana nabandi ariko nanya ndaho ndibaza Kandi se mama wa mukanwe se wameze ati ubundi iyo mbimenyiza nyuma ibi ngibi byose iyo mbimenya ntago mba narabanye na Eric ko Eric twabanye umukunda tubana nawe akunda nyereka akakunda umukunda hehe se wari kuba umukunda ntumubwiza ukuri ubu ngubwo kumubwiza ukuri ukamubwira ko afite abana icyo ngicyo ni ikibazo uraza twese uradushushanyira tubeshya urangije uricara uradamarara twabanye na Eric mfite umwana umwe kandi ntago bigeze mu muhisha kuza kumbwira ngo narabyaye ngo nuzuze umurenge wose ntago ari njye mugore njyenyine ubyara n'abandi bagore barabyara niko bakubeshyera se ubu se byaba ari byo nkaba ntarabimubwiye uri muramukazi wanjye nkunda kandi nubahaga kuko ubu ngubu ntabwo nabandi kukubwira n'amagambo yo kubashya noneho naje nyine ndundi muntu byahindutse mbabarira umbwize ukuri ibyo bakuvugaho barakubeshyera umuntu umwe babiri batatu bangahe barakubeshyera ntacyo nakora ngo ubyemere gusa wumve ko bambeshyera kwenye n'umwana umwe nari mfite urumva Eric nawe tubyaranye umwana umwe abana babaye babiri kuza kumbwira ngo narabyaye ngo nujuje umurenge mugende muvuga aho mushaka kuko ntabwo nababuza kuvuga si ko bimeze wowe kuri kwa nukuhe kuri kwa nukuhe buri fashurarize kuri kwa nukuhe nimba utarabikoze mwagiye mureka kubindyarya mwishushanya mubeshya mukavugisha ukuri Eric ko ari umwana mwiza yuzu ukamubwiza ukuri yari bukwange Sandra. Enrique. Mente. Macrimi.
kibazo ariko se eri urumusazi uri gicucu urumurwaya mu mutwe aho ndamenye icyo ndi ntaburakira ni gicitunze mu rugo ura numugore ura numugore utunze mu rugo se ni mutese uvuga mutese ari ngize ngo nikana mugire byiyura ni mutese ndimo ndavuga ariko uzika jo ndi twahuriye muri roji twahuriye muri roji sure yego sandra nago bese nge ibyo ndi kuvuga mpagaze roji ya Hari aramu mugi. Ubagiye kuza kwice mu mutwe akugira ikigoryi akuzu doziranze ngo zose yasize mu cyano. Nawe ngo ufite umugore. Tambira ko yamukuru nawe yaje. Mutese afite abana. Atabana mu cyano. Nawe sige numva mfite kurari mu mutwe mpora ni giterane mu bwongo. Sante no nda urankumirikije. Reba umusore nkawe. Umugore nkuri. Cyaro umusore siko natawe umutwe sha. Ura yarakeje imana uzabana afite nayo ngufite umugore Sandra ndagusaba ikintu kimwe ngira ndakumva uri ufite nziza se yego muri aka kanya ngende kumva ikintu cyane ubura iki ni iki ngenda gufasha urabizi ngiye kugwa amafaranga iwana wanzanira ipusha nimba ari ipusha wanzanira ibiki itabi ry'ubwoko rwose ribaho uri ngure iwana we ntuma nurangize undebere zanzuga z'amabari bya bindi byica abajya bitibyo ngenda bize ibyo nshaka kumenya nge ntuma nkuzanire witema ariko umenye ko nta mugore ufite mani kize kubundi hafi mani e mani ngere ka nkuzana ubwo wenzanira ibyo bintu gusange ngira ibyo nikorera iki mani gakwere ibyo bona mugo ni mugo iri ko ndi mubi tena nabona nundi mukobwa uzanyumozara kareya nako nabonaga ndacyari umugabo kavunye ye nembona kumeze neza nta kibazo ufite kazuba kari kukugwa neza ntacyo nshinjima eh nabwo ntari ngarutse bwose abarumerutse kwajya gusakunde base tujye gufata gacupa hariyo wowe ngo utwara karetse burundu eh kandi ka nta gacupa nzongera kajya guna icinya n'inyuma ntagacupa nzongera gukoraho ko narakihariye burundu ngomba gukurikira inshingano z'abana banjye no mu rugo ubwo ibintu byose warabyihanye pe byabe ndi byo ndi tuzabara gusimbuka nk'abantu bakuru ariko ntago ari buri gihe ariko amugaye ndabona hari n'igikweto banza ya ntago ndi muntu wundi twabipanga uretse wowe pe none wera ni cyane suri ko nari cy'umuntu w'umugabo Ah, sa kirara ni cyawe. Reka ufite ururengero ngana kuri. Nje wabene ko kirenge nasanze imana arangije kubitanga se. Ya iko ndakwizera warahindutse. Narahindutse ni by'abakobwa banje nimba baba ngo babyukenge mu masiporo. Ah. Nabo ndi dekareka nta kigabo kicinjira. Ah, ubunene cyo twashakaga. Kandi nawe nituzajya turabipanga tuzajya twinyobya ntabwo natuma wongera kugaruka hari ubuse n'iki twa turi kwigisha abana ntabwo kandi bazi ko twihanye twarihanye twaranahindutse ariko tuzabireka burundu ni ngombwa no kubireka ariko ko ntacyo twa turi guha abana bacu gusa nyine hari n'ikibazo urabona urugo rw'abana bacu rurushaho kugira udubi rurushaho guhirima rwose karitsiye yose yarabimenye izikurwa rw'abana bacu ruri gusenyuka sinzi ikintu twakora kabisa koko tugende tubirebere gutyo tubetererie koko tururekere ugo none se bira bicucu wazabisanga tukajya kubiganiriza ko banze bakaba urwamenye nka mukankuse cyako nawe noneho urumu nagiye kuvuga ngo urumubyeyi gito ntabwo ari bicucu abana twibyariye beza kuriya tukabarera tukabatakaza himbaraga urabita ibicucu ni ibigoryo busabare buko nabayeho bo ntibicare ngo bubakuru rugo rwabo rukomere hari nigerega banumva namabwire wasanga batari nayo babishuka nyine no mpamvu mbamyita ibicucu ahubwo twakagombye kuzajya kubiganiriza iyi ahubwo byibura icyo ngiye kivuze twazashaka umunsi umwe tukajya kubareba tukabasura tukabaganiriza tukareba nyine impamvu yabyo kwenda cyane bari bakire na batoya buriya gushingura ugukiri mutoya nabyo nyine ntago umuntu ahita byumva neza biba bisaba ko abantu bakuru nkatwe babyeyi dukomeza kubaba hafi tukabaganiriza yego rero no kuzareba umunsi ukambwira tukajya kubasura tukabaganiriza tukareba ko twabigarura bitaragera
bandabaga njewe ndahari nta kikinzitera cyerekana panze kujya gusenga ubundi mba ndi mu murima ubwo uricyo bungiye no kujya kureba karoti zanjye uko zimeze hari ahiryo ko niyemeje kujya nteka indyo yuzuye ibyo ntariye ayo nishe yose njyana mu kabare ubuziga numva naya perega ndabona na umaze nakuza neza zanzoka zakuvuye mana umva nta kibazo mfite ntakibazo mfite kuko ndashima Imana bihagije nagapira nyine n'agatambaro k'abarokore ndabona bisaba kabisa bo aho wenda nimba ntacyo mbabangamiyeho nabageza ku irembo kajya mu murimo kandi mugize neza kuza kuturebaho nta kibazo nari ndishimye kukubona ibindi byo ndahari abana tugomba kujya kubareba kabisa nta kibazo gihari ikibazo urakoze cyane Ahora se tira un poco. Mierda, ahora no se tira un poco.
Fasaco,